Nk'uko mubizi, ndacyari gisasirwa hano muri Afurika. Yeah! Noneho muzi ibintu biri kuba mu Rwanda? Oh my God! Ni agahomamunwa, ni agahomamunwa, ni agahomamunwa. Yeah! Noneho mureke mubwire rero ibi byo, noneho menya biri bunyikije. Ese ivideo imeze gutya mwarayibonye? Murebe iyi video imeze. Nikirangire, aleluya. Wabaye umugira kugeza na bene wanyu bibaza ngo ube Narababaye. bizaba bimeze gute? Narababaye. Imana ivuganye nanjye gukora umuko gutarama no guhanura kwemera. Ni ukuri nibirangiye. Mama mushumba, niduha amafaranga. Amafaranga. Utangiye guhanura ufite ayawe, undi ufite ayawe. Biremera. Ntawe ugutangarije, hasi ugahagarara ku maguru yawe ukavuga ati: "Nanjye ntawe ndi busabe." Ukemera. Ndashimira Imana yangize guhanura. Kera narahanuraga abati ubu ngubu nsengeye abantu wenda ndi butahe, ajya kubona abantu bose bagenda neza. Ariko ndashima Imana ko icyo kitanakirenze. Haleluya! Guhanurira abantu, mama mushumba, uzi ko mu rugo nta kintu kiri, uri butahe ku biro byawe 20 bagasigara bavuga biracumura kabisa. Ariko umwami ashobora kugenda kirenze. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Hari igihe umuntu arenga igika kibi. Noneho rero Imana ifite amavuta menshi, ariko bikaza gusoza n'ububaha. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ubu utamaye ubwo namaye niko umwami mvugira. I don't want peace. Umugabo Yesu yabuze amafaranga, arayabuze. Mama, ma, reka nkubwize ukuri, ntabwo Reka, reka, ntawe. Ibihe bijya bisimbuka, kuko niba uzi icyandikwa, yarambwiye ngo nzagutungira mu cyandikwa, uzakiriramo kinywere. Biraje. Icyandikwa kiragabuza. Biraje. Icyandikwa iki kirimo umugabo, kirimo abana, kirimo I want ibiryo. problems always. Narasenze Imana, Ubu sinanabona nibwo umugabo ugiye kurya. kubera ko mba mfite icyandikwa uvuga ngo amen. I want problems always. Igicuku kijya kirangira, ubuzima burashira, ibihe birahinduka. Umwuka ari kuvuga ngo ibihe bijya bigira bite? Birahinduka, hagasigara ibihe byiza. Oya, ninteruye muri ubu butayu. Imana ishimwe. Reka dusome amagambo y'Imana twihuse, kandi mujye musoma, ntukagende uvuga ngo twasomye aho utanahavuze. Byakozwe n'Intumwa ibice 3, no kumva ijambo mbigisha, umwuka mpereza aya magambo. Jesus is Lord. Ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 5, n'ibyakubaye. Imana ikuremere ishimwe. Imana yacu ni icyubahiro. Bibiliya idutangarije amagambo avuga ku kirema ngo cyahoraga, mu yandi magambo, cyahoraga cyicaye ku irembo ry'urusengero. Bivuga ngo ibintu byose bigira igihe. Bigira igihe. Nta kintu na kimwe kitagira igihe. Imiyaga yose niwe uyihagarika, kandi ngo iyo avuze ngo tuza, ngo byose chini biramwumvira. Hareruya! Imiyaga y'ikasikasi, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyaruguru n'amajyepfo, niwe uyihagarika. Iyo avuze ngo tuza, imiyaga yose iramwumvira. Shimira Imana, iravuze ngo umuyaga w'umwana wawe irawuhagaritse mu izina rya Yesu. Nta gifungo dushingiye ku byo Imana ivuganye natwe. Hereza Imana. Imiyaga yose niwe uyihagarika, kandi iyo avuze ngo tuza, ibintu byose bigira bite? Bigaceceka, kandi byose bikamwumvira. Ariko muzi ko n'ibiti bigira amajwi? Yego, mwami Yesu, iyo bari guhuha se niba biri kuvugana n'Imana? Njyewe iki cyigisha Imana ikimpaye vuba aha ngaha, n'ibi bitoki icyo bivuze ku Mana. Haleluya! Ntabwo ni uburabyo bw'Imana. Ngiki kirema cyicaraga ku irembo ryitwa Ryiza, ngo kigahora gisabiriza ku muryango w'urusengero. Mama mushumba, kigahora gisabiriza. Video ni gutya zimeze, ni gutya nyine, ni gutya basigaye baduhanurira. Yeah. Yewe nawe ntukihebe pe, amaze umwaka kugira ngo nzihebe namwe mwiri imbere muri muzikihebe, Imana iracyabibuka. Shaka ko insengero bari bakwiye kuzifunga. Umva, minisitiri ndamushimye na perezida wacu ndamushimye, kano kantu yatekereje ni sawa. Abatubuzi rero bamaze kuba benshi. No. Ariko ndumirwaga pe. Yewe, mba nasetse, mba napfuye yewe. Ariko mukore subscribe, mukandi no kunzogera, maze ubundi tuhatwike hashye akongoke. Tubone mu yindi video nyine, nuko no mu zindi video nyine zirakurikira iyi ngiyi. Ngewe mujye muhita munyandika muri comment ubundi video mushaka, nzajya mpita nzibaha.